Gusa Brandi, vyongeye turetse n'umuganga, nari ndafise amakenga. Urwo ruyoya ushaka kurukoresha iki? Canke umupfumu yoba yaramugutomye? Nta mupfumu yamuntumye, kandi nta kintu kibi ngamije gukorera uwo mwana, atari ukumurera gusa, nkamwitaho nk'uwanje. Yesu we! Nambanyi wari ufise? Niyo mpamvu iyo nda yawe itavuka. Abandi batwara amezi 9 bakaba baravyaye, nayo wewe umwaka urakubise n'amezi. Imana irihangana. Garuka, garuka ubunyene, ubibwire neza mushaka kwibyaza ku nguvu. He, ego kweri, ahubwo murarinda. Agace gashyashya kuri Heresi 72, agace ka gatandatu kamaze gusohoka, ariko ntago ari akangaka muri kubona. Ahubwo ujya muri comment urebe link twashyizemo yanditse ngo "Kanda ku magambo y'ubururu". Uhita ukanda kuri ayo magambo y'ubururu, urasangamo agace gashyashya ka filime yacu. Murebe ukuntu Brigitte yageze kwa muganga kubyara, murebe ukuntu Brandine nawe umwana yari agiye kwiba byamubereye ibibazo. Mujye muri comment mukarebe, muraza kumbwira nyuma. Wifuza gukina filime, nyandikira kuri 0792036580. Isahani nkakumanyira uwo mutwe umeze nk'unkuru. Tere, tere, nutitonda, nutitonda. Akose ufite abaye bazima. Nutitonda. Wandega mu guteka. Kebana yo. Ugoze kumenya mwaga amagigi bimeneme. Urakameneka umutima, kameneke urwasayaho, kameneke yego hodari we. Eh, mama yangu. Nese runyatiro mwamurebye se? Eh, mama yangu. Game over. Ndetse mwabyanzuye gute, ko hari igihe namwe mukora ibintu ntimumbwire umwanzuro, nkategereza nkaheba? Shaka ubona akabatera ubwoba niba ari umukire, kandi nawe babwiye ako gakungu kanyu n'amagare ntabwo ari keza. Mujya mu kabari munywe mwenyine. Sawa, oya, buretse. Tere, ngwino hano. Eh, mama yangu. Ugeze hehe? Game over. Ku kiraro, reba igipangu cy'icyatsi, winjire, murangire, murangire. Aro noneho rigiye kukurangira ahantu uza. Wowe rangizanya na motari, uhita uza, mpite nkubwira ahantu umanukira. Urabona inzira mu mberezi. Isakupa. Hasi uba ukorora iki? Korora iki? Zana hano, zana hano, nkomeze nsoze uyu muntu wende kwibwira. Niko Tere, Tere. Agiye kungira ahamagare, zana. Tereza, Tereza, nyumva. Halo. Wowe rangizanye na motari, nkubwire ahantu dusanga nyine. Rangizanye n'umumotari ngo urangire. Ishyura umumotari. Ishyura umumotari ngo urangire aho uza nyine. Uko Ese umumotari wahageze. ukumumba ngo bigende gute? Wowe ishyura umumotari, umanukire hagati ku kiraro. Uri kubona ngo ako kayira kamanuka mu kiraro hagati, hariho akayira, aba ariho umanukira ahantu hitwa ku kiraro cy'Abashinwa. Umanukire ahantu hitwa ku kiraro cy'Abashinwa. Wowe banza wishyure umumotari birangire, noneho mpite nkurangira. Murangizanya na motari, mpite nkurangira. Twagiye, gira vuba vuba. Mwese, Tere. Karama. Umureti wahiye? Ngiye kuguteka. Mbese wicare mu biki? Wicare mu biki? Uri mu bikira? Nandi kuruhuka. Ariko wakoze iki? Wakoze iki kari ukugenda ugwigwisa amagambo muri bantu ba hodari bose ubabwira hakosera? Hasi ibyo bintu uba uri kunjinja. Uriya mugore ngo ni dogo, nakuriya mukecuru ngo ni dogo, wamubwiye iki? Wamubwiye iki? Dore ko abantu nshaka kwiyama, bano bantu bose baba birirwa baguhamagara. Wamubwiye ngo iki? Ngo ndagukandamiza? Ese ndagungandamiza? Mukandamiza hehe? Teka vuba se, mpaguruke mande hoshi, genda ku mayanina. Cyangwa nze ngamenere hano amagi? Yazana uyamenera aha ngaha nyine. Ushaka kujya kuntuburira, mubwire ngo teke amajya unekere atatu, unekere abiri, andi uyashyire barumuna bawe sha. Sana iyo tire ini itamara igihe. Teregeza no turebe. Rwose ngagateka. Teregeza iki? Wariko rwose ngagateka. He, teka ayo mbasha kumara, kuko wowe nturya umureti. Nanjye ndagujyaga. Hanyuma iryo jya he? Tere, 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 reba hano, iri gi ryagiye. Se, tere, ushaka maherura mena vuba se, ukameneka umutima we, ukameneka nyababyeyi we. Ase tere, tere, niba we tere nshaka uzagufata nkagukanda ayo matama ameze nk'intoryi, nkakurobora. Mena vuba, ukamenekanye. Ubu ucunga iki? Tere, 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 nereke inzoga utereke indi. Ngo yifate basi. Nereke inzoga utereke indi. Yimene naribi. Aho kugira ngo iduteranye, yifate. Ibi bintu byose biba biri aha, amasahani. Tere, ninjye waje aha, naho abandi barabeshya sha. Wabuzwa n'iki se we kumeneka? Ubona yo kamenekanye urwasaya nawe atangiye kumbangamira. Ese, tere, ndakureba umujinya ukanyica. Ese nk'umubyeyi sha, mama wawe yarakoze kwitaba. Yewe, warakoze gutaha mubyeyi we. Nawe wari tere, tere. Ndimenye ndabishaka. Tere, amagi yanjye utangiye kuyamarira mu majipo yawe. Tere, ugiye he? Ngiye kubona. Yeee. Gahanagurwe mu irangamimerere. Tere, basi uwazagufata ubu bwonko udakoresha. Tere, uwagucomekamo ifoke nkamukuramo, ubundi ugira ubwonko kora vuba, gakorwa mu nda n'isogo. Gira vuba se, ugiye guteka ngahe, eh? Amagana isigo wambwiye nkongore. Gira vuba rero. Tere, reka tuganire pe. Mbabara umbwize ukuri, nanjye nkubwize ukundi. Tere, nagukoreye iki? Ninde ndi kubaza? Uya ehe, amibe ngaburira amibe, ngaburira amibe sha. Ndi uwo gupfa, ndi uwo gupfa. Urakora mu magi ngiye kurya wowe. Murumuna wawe yagiye he? Yagiye. Ngiye kwiga. Tere, mbabara tuzajyane gusa ubiteke bitari mu munyu. Maze umbwire ngo usigaye ugaburira ibintu bitaryoshye. Tere, reba hano, iyi televiziyo ko yakoraga hano ku gikuta, ninde wayigejeje hano hirya? Ntabwo mbizi. Ninde? Tere, mushaka uzayimena, mushaka uzayimena. Kandi reka nkubaze. Kuramo rino kote. Reka nkubaze ariko he, ntanakwihanganiye kwanza. Iyi televiziyo ninjye wayiguze, izi ndebe ninjye waziguze, aga magi ninjye wagahashe, ibintu byose ninjye wabiguze. Urashaka kuzanyicira iwanjye ubundi? Waranzengereje, waramaze, wambujije amahoro. Nta jambo nyifite ubwo ngubwo, nta jambo nyifite. Tere, nta jambo nyifite, nawe nkwiye kuvuga, sindi umugabo. Yego, uri umugabo, ariko nawe urarengeraga. Teka vuba. Kundesha umutwe, kumbuza amahoro, kumbuza amahoro. Wajya guteka ndagucurika hiye. Mana we, mana we, tere, wamagurutse imbere. God have mercy Tere. upon us. Mbega we. Mena wowe, mena. Urambwiye ngo warabiguze sha, bimene, bimene, bimene. Ariko Tere, reka nkubaze Tere, nzajya iwanyu kubiyama? Nzajyayo Tere? Si we mbaze, muranyihorera. Nzajya iwanyu kubiyama? Things say they white. Tere, Tere, ninde uri kwihorera? Tere, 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 murongorera nande? Ndawe kicucu. None ubu ndakubaza wowe ukanyihorera, ndi kukubaza ukanyihorera. Nzajya iwanyu kubiyama? Iki kigoryi gusa, ndeba ukuntu uba umeze. Indare zino zambujije urugendo. Enye. Indare zino zambujije. Tere, ningiri gucyurira gutyo, Tere? Kwiririmbira, ndi kwiririmbira. Ngiririmba ntahari. Indare zino. Tere, ugeze kuki? Ndimo kubitunganya. Yava nyine. Tere, ndebere imwukirishirijeho imisatsi, umeze neza, ariko kwanga nk'ibyo bitambaro ufite iby'iki mu mutwe? Reka mbwire ntuze we. Eh? Uba ufite iby'ikira? Si ubwo nza kuba waranjatse mbaga mu nzu yawe, byari kugenda gute koko wa mugabo we? Tuvugishe ukuri. Tere, n'ayo magambo hari umunsi uzayazira. Tere, hari umunsi uzazira nk'iryo jambo uvuze. Uretse sha uriya uba ubitsa, kumbwira ijambo ribabaza ni nko kubitsa muri banki. Tere, naje kumenya uriya ufite n'amatiku, ndi kumva muri iyi minsi sha wirirwa uganiraho na uretse sha ba dada bose, amagambo uri kubabwira ndayazi. Mbese uba wiriwe mu matiku ngibyo bibwirwaga n'iki? Reka nkubwire wa mugabo we, maze kuguhaga pe. Sawa nyine, sawa. Ngewe niba umaze kumagura uraza kumenya uwo ndi we. Ba dada uri kwirirwa ubabwira amagambo ya hato ngo ngerayo ngo ni hasi hejuru. Noneho ni hasi. Mama ya. Nyine njye nawe ni hasi hejuru. Ni hasi gusa se? Vugisha ukuri, kwirirwa ngubita umbuza amahoro ndeshi, niba nanabivuze naranamaze. Tere, kwanza reka nanakubwira, gira vuba ushake amafaranga nkwereke ikintu ushaka kwigurira. Wowe nta kintu wakwimarira, ni ukumva ko ari njye washaka amafaranga buri munsi. Si wowe wisezeranyije? Si wowe? Ntabwo ari wowe wabushitaye kutasubiza? Mana yanjye, nze ndebe umuntu ugiye kuntekera. Enda do, enda, enda se wanuze. Fata hano. Ntaza do. Hasi ubucungi, ubucungikira. Ase wagiye uratuza ko kwa mugabo. Ase Tere, Tere, njyewe ndo ikintu ushaka kuzagucaho, Tere, ikintu ushaka kundeba ibyo bishishwa ikintu by'amazi. Ushaka kuzaguca nuko nta magambo nshaka kuzongera. Ndakubaza inshuro ebyiri utarasubiza, waba uyagariwe cyangwa Se wamba amahoro. Hasi waba ufite iki kirahure, babanza bakumanyura uwo mutwe koko. Wamba amahoro go mu mutima kuko wa mugabo wambabarira. Nayakwimye mu kubitira igufwa wahekenye nk'imbwa iri guhekenya inoze. Nyoko nuko yarakoze kwitaba Imana pe, yari kuza kubona uyu muruho utera umugabo wawe sha. Nawe nyoko se ko azapfa? Ntazapfe sha. Urabona karaje, ndi gukarara mu maguru kabyibushye, kabaye nk'ingurube ituriye ibagiro. Ese ko mbikubahira nawe ndubiha agaciro? Ntabwo njye nkubaha se, ntabwo ari wowe ushaka kunsuzugura. Sawa. Murumuna wawe uri kumundaza impande ngo nindare mu cyumba kimwe nawe, ngo nawe turi kumwe, ngo ni ukugira umushimisha ugashimishwa no kujya ikuzimu. We waba ushitawe, waba uyagariwe, wavuga ngo COVID yaracitse, ariko wowe ungana na COVID. Rwose Tereza wanjye wabaye nk'igituntu, indwara y'amacinya. Tere, ndashaka kuzagufata umunsi umwe nkagukaraga umutwe. Ubona nirirwa nseka sha. Ase Tere, wari bwabone narakaye Tere? Ase Tere, ndaguhamagara amabishyo ukanyihorera, wamuyagariwe ziba ko tinavuga ngo bwa kigo ryiwe manyoko Tere nagu nitire nayikumariraho nkakumena uwo mutwe w'amabishyiwe uwo mureti kwamara gukushiriza. Ndakubaza ko ukiri kushiririza nakunyumva. Isahani nkakumanyira uwo mutwe umeze nk'unkuru. Tere, Tere, nutitonda. Akose ufite abaye bazima. Nutitonda. Wandega mu guteka. Kebana yo. Ubwo kumenya mwaga amagigi bimene. Urakameneka umutima, kameneke urwasayo, kameneke kukareba, kameneka amaso. Ubwo nagatumba nero. Tere, ningiri kureba gutyo. Tere, ningiri kureba gutyo. Tere, ningiri kureba gutyo. Ningiri kureba gutyo. Tere, ndakubaza ningiri kureba gutyo. Sinkurebye ute kuko wambabarira. Mana koko, wa mugabo we koko. Cyangwa nkwasi ikintu uze nicyo ushaka. Suko mushinyi kuko.